Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, ibice 2 umurongo 8 tugeze ku 10. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni ku mpano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo yanyu, ntibyavuye no ku mirimo, kugira ngo hatagira umuntu wirarira. 10. Kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya, Imana ishimwe. Pawulo yashatse kutwereka ko kuba Yesu yaraducunguye, kuba yaraje akitanga agapfa urupfu rubi, ntabwo byavuye ku mirimo yacu, ntabwo byavuye ku byiza twakoraga, hoya, ahubwo byavuye ku mpano y'Imana. Yesu Kristo ni impano Imana twihereye ku buntu, nta ruhare tubigizemo. Ijambo ry'Imana ryarimo ngo kera ntitwari ubwoko, ariko twabaye ubwoko. Ntitwari n'abana b'Imana, ariko Yesu Kristo yaduhinduye kwitwa abana b'Imana igihe tumwizeye. Haleluya. Ni ukuvuga ngo imirimo yacu ntiyari gushobora kuducungura, nta nubwo imirimo yacu yari gushobora kutubera igitambo kizima, kubera yuko n'abatambaga ibitambo by'ibyaha byabo ntago byabashaga kubahanaguraho icyaha. Ariko Yesu Kristo aje mu isi, haleluya, araduhindura, aratweza, aratuboneza. Ibyaha byose bikurwaho ku bw'amaraso yamennye ku musaraba. Rero turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza. Ntabwo yaturemeye imirimo mibi, ntabwo yaturemeye ubusambanyi, ntabwo yaturemeye kwicana, ntabwo yaturemeye amashyari n'inzangano, ahubwo yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo. Iyo ngiyo niyo yiteguriye kera abana b'Imana. Haleluya. Iyo ngiyo niyo yatwiteguriye. Iyo mirimo yari ihari, ntabwo twayikoze kugira ngo twemerwe, kugira ngo tube batagatifu, ahubwo yose yari iri muri Kristo Yesu. Irangije imuduha iyo mirimo, tuyakirira muri Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Ruvuga ngo Yesu yaragiraga neza, natwe tugomba kugira neza. Niba Yesu yaragwaga neza, natwe tugomba kugwa neza. Niba Yesu yifatanyaga n'abandi mu byago, natwe tugomba kwifatanya n'abandi mu makuba yabo, tukabahumuriza igihe dufite ibihumuriza. Nasomye ijambo riramubwira ngo niwe nyiri humure ryose, ngaduhumuriza mu makuba yacu, kugira ngo natwe tubone uko tugira duhumuriza abandi mu makuba yabo. Yesu ashimwe. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza. Imirimo yacu myiza niyo yaturemeye, imirimo yacu, imirimo myiza niyo yaturemeye kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya. Imana ishimwe, ibaha umugisha. Ndabakunda.